abantu bakibaza bati kwingufu twumva ziri kuyabagore iyabagabo niyabonye umuke yararangiye iyabagore rero nakiteganya ntabwo ari kuvuga ko ingufu ziri kuyabagore gusa nuko nyine yatwaye ibikombe baragira ngo bayishimire mu gitaramo cy'aba nange guhamba iyabagabo rero nange guhamba ngo bayishimire mu gitaramo cy'abagabo kandi kizaba ari Baya ariko mu kinyarwanda kiza ushatse wakiti cy'abagabo kuko umuntu wahize aba ari umugabo burya oya nani oya bazashimirwa mu gitaramo cy'abagore ni cy'abagabo yego inyito ntacyitwaye iy'abagabo rero Leonidas kagoroba kababyeyi uyu munsi ibya reyo ni ibya Leonidas rwose hanyuma rero ngo mu cyumweru gitaha ngo ukuntu biteye nibwo Rayon Sports y'abagabo izigaba irapfundura icyo bita agaseke ngo kuzuyemo amazina y'abakinnyi b'imyakaka bazaba bari kurambagiza ndetse bashaka no kugura nabo bongerera ibyo byo ngo bizatangira gusohoka mu cyumweru gitaha Ndaje mbikubazeho gato reka mbanze nibutse abantu ko turi kumwe neza cyane na Gorilla Games. Gorilla Games jackpot yarasohotse kandi mugende mushireho senksa yanyu yonyine niyo yatuma murya neza cyane ukaba wakwicara miliyoni 25 ukaba wazibara neza jackpot irahabaye kandi ejo n'abahaye pare mabwira ko nababwiye ngo iki ababwiye ko tumonde kitsinda umuntu oya ya baravuze ngo zirinjizanye oya ni ejo bundi nababwiye kwinjizanye okay ejo mabwira ko bariye rero muri Gorilla Games hanyuma jackpot imeze gute kugira ngo abantu bakomeze baterekeho Leonidas araje atubikire neza y'abagabo bimeze bitiyo Rayon Sports amafaranga yamaze kuyabona byifashe Liverpool Tottenham dukubite ubusesenguzi bwawe oya Tottenham irakina na Chelsea ubwo ari kuvuga kuri jackpot zizakina muri weekend yirukankemo abantu tuzagira umwanya ku tuzayikanira hehe gatanu tuzagenda abantu tubabwira tuti iyi iratsuburyeritse ni umuhanga wo ku betting azabigarukaho cyane Liverpool iri kumwe n'ikipe ya Tottenham muzice mubanze ubabwira uko jackpot imeze Liverpool Tottenham AS Roma Juventus Brighton Aston Villa Frankfurt na Leverkusen Zurich na Yanga Boys Stuttgart na Bayern Munich Urumva Leo Aveza na Victoria Gumenez Gimaraes Genk na Saint-Étienne Cercle Brugge na tena kipe itwa Genk Hakaza Boavista ni kipe itwa Vincente Boavista Hakaza Birmingham na tena kipe itwa Newcastle Iyo Norwich Birmingham na Norwich ndetse n'ikipe ya Al Taifa igomba kuba ikina n'ikipe ya Al Hale Ajin Saita ayo ni amakipe mu Barabu cyane ubwo rero iyo jackpot no gushyiraho amafaranga yawe 500 hanyuma ukaba watsindira miliyoni 25 hano twibutsa abantu ko ugura gutsinda cyangwa ukavuga uti izatsinda cyangwa se zizanganye tubirutse kushobora no kuyitega kabiri kuyitega babyita kuyitega ni kuyitega ugakora jackpot ariko wabona hari imikino ushidikanya ugakora nabyita indi ya kabiri noneho irimo ko ubona umusaruro uzagenda hose ugatangatanga kugira ngo urebe ko warya ariko hakaba n'uburyo bwanyemeza nabwo aho mutega mukavuga muti nk'uwo mukino Denis yababwiraga Borussia Dortmund itsinda Paris Saint-Germain undi akaba yavuze Paris Saint-Germain kutsinda Borussia Dortmund hanyuma wagize mugashyira amafaranga angana watsinze rero nk'uwavuze Borussia Dortmund akaba ari we uyarya ubwo wenda akaba yagusengerera ndetse n'uburyo bwa Betbird bwo gutega umukino ugategaho uburyo bwinshi nabwo urahari jya kuri y3@gorilla.rw hanyuma utega uburyo bunyuranye ariko tubibutsa ko hari n'umukino muri casino umukino wita crash nabwo ni akadege kuva ku biciro 40 urakina kandi ukaba warya amamiliyoni Esperanza Motel aha naho ndahagutuye navugaga abajya gusezerana ku murenge igikondo hariya bari bugeyo ku murenge wa gikondo niba ari wa Kigarama ntumbaze ariko aho mujya kwiyakirira nyuma yuko gusezerana umaze kwemeza umukobwa wawe umaze kwemeranya abo mwatumiye muraza kubakirira muri Esperanza Motel kuko ni ahantu heza cyane bafite amacumbi mushaka murareyo hanyuma bakagira akabari karimo ibyo kunywa bisembuye n'ibidasembuye ubwo nibirakira abo bantu banyu ndetse bakagira n'igikoni amafunguro atunganye mu buryo bwa gihanga brochette kubazikunda abakobwa burya bazikunda kubi ntabwo bavuga ngo ndaguha umuceri n'ifiriti kandi yumvaka akotsi k'abatabazi gapfupfunyuka mu gikoni kotsi ka brochette ubwo rero isamaki irahari akabenzi karahari inkoko yo mu muceri irahari igisafuriya kirahari inyama ifite uburyohe bwihariye yitwa shabarara irahari wowe rero n'akabyiniro karahari rwose umuziki uhari
kwa gatanu kwa gatandatu bakagira n'abacuranze baza kubacurangira bwo nabategura za anniversary na za graduation n'ibindi birori bitandukanye jayo rero baguteguriye ni hariya imbere y'amarembo y'ishuri rya Petit Prince y'Igikondo uva kwa rugendo ku Rwanda ka 2024 hariya kwirebera ku Rwanda kamabuye urajyayo rwose babigukorere hamagara kuri 0783 51 711. Aha cyane hanyuma rero twavugaga kuri yo Rayon Sport twatwahereye irahari turayibwira abantu nakibazo twavugaga kuri yo Rayon Sport yabagore hari na Rayon Sport rero yabagabo abakunzi bayo bibaza bati amaherezo yayo naya avugwa ibyibijyanye n'abagore kubashima yego nibyo barakoze ariko si yabagabo izajya ku isoko ryari iby'ubuyobozi bimeze gute ibya rokritoma ababizishinzwe nibande ese abazanye gomisi abazanye mugada mabazanye abo sibo bari bwongere kuyobora rokritoma za Rayon Sport ibyo byose nibyo bibaza rero ni dasi rero uyu munsi rwose dufite byinshi bya Rayo bihagaze bite ku kijyanye na transfer Rayon Sport iribwira abakunzi bayo ryari icyo cyo ni ikintu cyumvikana uko byumvikana ko byanze kunze abazikoze niba barihanye niba barisubiyeho byo kuko nibo bagihari niho bahunze batangira kuzinegosiye iki nari nabahunze ariko bazikoze bahunze ni bavuye muri Rayon Sport nyine bakoze bajya we naje na gumvisha kugira ngo mugira amashyari se kwari turufuze ijya hose batangiye kujya muri police bahamagara twaragarutse niba yibye nyine none se ko imenye yo ngiye burya police wayirya ntacyo ariko ya video se bayiguha ya video ntisobanutse neza ariko turayivuga kuko nakwira nasobanutse nakwira nasobanutse umuntu yicaranye n'abandi se biraringaniye ubwo rero Rayon Sport ubwo ku munsi ku mucyumweru gitaha biravuga ko ngo amazina yabo bafuza kugura aribwo atangira kujya ahagaragara ukabaza uti rero se ayo mazina abaraba abazanye Paul Gomez bakazana kamara gasubira yadakinye harya nta wundi wasubiye yadakinye ifunga ifaso ifunga ifasa ariko burya namukadame rigaweze rakinye oya reka nje harabakinye ntarenganya ubu bwabo wenda nanubu ntarajije niba bari babi cyangwa se kamarazo uramujije oya katototototo wacha gye yeri muzima ariko yo muntu none se waramubonye none se nibamushyizemo mace zingahe iyi mwari ko yi none se ifunga ifaso we ntiyakinye yiteka ifunga ifaso ne wakinye mace 3 ni hajanesha yajinye mace 3 ariko ifaso we wabonaga bishobora ku kibazo ari ritime none zisi kibazo nuriya nawe nawe yaramaze igihe adakina oya nta numwe washyigikira baguze bari hasi mugadamu se we yabonye umwanya mugadamu yararenganya ahubwo akarengane gakomeye nta kibazo ubwo turibaza ababazanye nibo bazongera kugura Rayon Sport none se sibo bahari kugeza n'abantu bashye bari bagaragara oya ariko batista arimo hanyuma se amafaranga naringize ngo ni muri administration wenda uvuga abantu ngo arabahindutse ariko nibuze bivuga ko uwo kayiranga batista bari kumwiyegereza kugira ngo abe yabayamba yanatangiye akazi rwose urumva hanyuma rero ngo mu cyumweru gitaha ayo mazina akaba aribwo azatangira kugaragara urumva je atamaze amafaranga arahari mese mbere nitwa twakubwiye ko uruganda rwemeye gutanga amafaranga kandi rukayatanga hakirikare ndetse rukanayongera arayongereye nangahe ubundi ko ari hagati ya miliyoni 150 na miliyoni 200 hagati ya miliyoni 110 na miliyoni 150 ubwo rero abazina ayo ngayo na yarwo yo kurokritata adasubira rwemeye ni nase zizajya mu bihugu byose sibyo gushaka abakinnyi waravuze ati Rayon Sport mwitoranye mu inasi zajya kudushakira abakinnyi hanze y'urwanda abasha inazi se ageze kubacukura kwa abakinnyi bakinira mu kibuga urumva nyine bagiye kubaha ubwo bazabaha amatike uko ni ibintu bimeze urumva Rayon Sport bitandukanye nuko mu myaka ishize abantu bajyaga bayishyira kuri pressure nkuko nyine wenda aperi tuvuga tuti iri kuri pressure bitewe nuko ejo bundi ushobora kujya kumva kafi iravuze ati champions league iratangira mu kwezi kwa munane cyangwa se kwa karindwi cyangwa se kwa karindwi yego ugasanga bitewe no kuri kugura uraduha urutonde mu kwezi kwa gatandatu wenda rwa mbere rwibanze ugakora huti uri gushyiraho abakinnyi kugira ngo urwuzuze rimwe na rimwe abantu bakakurimanganya ugashyiraho abakinnyi banakigenda Rayon Sport rero nk'ikipe itazajya mu marushanwa ya Nyafurika nukurokrita ntavuga yitonze nubwo nubundi nanone n'icyo gihe cya champion kiba kiri kugera ariko yahuti huti yo kuvuga ngo abantu bagiye kujya gutanga urutonde rwa Champions League na Confederation Cup
iyo pressure Lyon Sport ntiyiriho iyo nagi iriho ariko mu champion izatangira mu kwa ariko na champion izatangira mu kwa munane kwa gatatu bagobaraje kugura abakinnyi mu kwa karindwi ariko ariko nayo nayiri kuri pressure yabakunzi bayo bijyana ko nami nduka bavuga bati mugira icyo mukorera hakirikare mukubite mubangura ntiduka ahubwo ni iri kuri pressure z'izindi zose oya pressure yabafana kuko Lyon Sport ni yabafana oya ariko pressure tuvuga nkubura vuga urugero nko kubakinyi bo hanze n'urugero abakinyi bo hanze ubarambagiza kare ubarambagiza kare ariko kitoza bakaza bagakora imyitozo mu kwa karindwi kwa munane bakajya mu kibanza imyitozo y'iki ntagerageza kandi bazajya muri pre-season hanze ugomba kuzana umuntu uzwi nyine Lyon Sport igomba kwiyubaka kare erega nibyo tuvuga nabo abenshi bagiye baza ku mwanya wanyu kwiyubaka kare nuvuga bamvuye kure nuvuga abo ba mugadamu abo bose bagiye baza kwiyubaka kare Rashid Aimable kwiyubaka abo bose bagiye baza ku munota wa nyuma Lyon Sport ikikeneye kwiyubaka kare oya ni kipe y'abafana ikeneye kubanza kwereka abafana ko makuta y'abukomeye kware yaguhaye ariko twabonye ko nta kintu uzatuma ari akirikare uyu munsi igenda rugituma yawe igenda reka duhindure uburyo reka manze ndangize ndangize nyine ufite ariko pressure pressure mvuga Lyon Sport igomba kwirinda itandukanye ni ikindi gihe kera umuntu yarazaga nzanye abakinyi batanu nundi ati nzanye abandi bakinyi batanu undi ati nzanye abakinyi batanu ubwo muri kwihuta muri kurwana no kujya muri gutanga izo ntonde navugaga ariko ubu nibuze umukinyi Denis azazana niba ari Denis Rokita n'urugero ndi gutanga ariko nyine bazamena akazi oya ushobora wabye kwisenya nibuze hazaba hari igihe cyo kumutekerezaho Faustin no kumuganiraho no kumureba no kumubaza abantu batandukanye na bya bindi bamujyanaga kwa hari igihe bajyanaga umukinyi kwa Federingo miliyoni 35 barangiza bakamujyana kwa Kigali ngo miliyoni 40 bagaticisha ku buryo mu munsi umwe usabwa guhita ufata decision ariko ubu nibuze Lyon Sport ifite igihe cyo gutekereza ngo umukinyi bari kumfurika nibuze reka manze nanye nkuru ubushakashatsi menye ngo ni mwiza cyangwa ni mubi cyane ko buno no baba bafite n'uwo mutekinisiye witwa Kayiranga Batista nubwo numva gutamwemera ariko twe turamwemera nge mwemera ku isoko rya hano mu Rwanda ntabwo mwemera ku byo hanze kureba umukinyi ikiza icyo nishimiye ni cyo ngicyo mutangaza yavuze ati score yemeye ko hari abantu bazajya hanze bajye gushaka abakinyi abakinyi birebeye championa zimwe ziracyarimo naho basaza naho basoza ari bikombe bibihugu bari gukina ariko n'umukinyi wajya muri icyo gihugu nyine ukabanza ukabaze formations ariko umukinyi mwiza aba none se reka mbwire wenda umukinyi umuntu yavuga n'indera wenda ngo tutange urugero byanze kunza umukinyi ufite aho yavuye ubona parikuri ye nkuko twasesengura guwejo uriya mukinyi wejo niyo waba utaragiyeyo niyo waba utaragiyeyo ukareba kuko ayo makipe yanyuzemo n'ibitego amaze gutsinda isezo biramutse ari byo koko waba ari umukinyi ukomeye kuko n'ubundi ntiwajya kureba umukinyi munsi umwe ngo uvuge ngo ndabibonye birahagije mu byo nababwiye ngo ndakonfirime n'ubundi byanze kunza ushingira kuri parikuri ye aho yagiye anyura wenda ukareba iyo mikino ibiri cyangwa se umwe ukagiye ugahuza naho yagiye anyura bikabyara umusaruro izo ntasi zizajyayo ariko n'ubundi umukinyi zizazana n'uzaba afite aho avuye amazi igihe akiri n'ibyo amazi yakoze bagiye ngo atireka dukonfirime gusa yego ubwo mu cyumweru gitaha ntikubwo Lyon Sport ariko izahera ku isoko ryo mu Rwanda niyo mpamvu amafaranga yasohoye ntekereza ko ubwo barahera mu mbizo se niba ari za Interforce Lyon Sport ikeneye umuzamu w'umunyarwanda ariko mwategereje mukareba ayo mazina ugiye kuvuga Interforce utuma bariyo batangira oya ni urugero none se abo barahari ariko batangiye kuganirizwa afanda kubwira ati bakeneye umuzamu w'umunyarwanda kuko Jean Fidèle yarabivuze ati dukeneye abakinnyi b'abana b'abanyarwanda aho niho azahera bakeneye abakinnyi muri zo za marine zo za makipe ya matoma ariko abo si abakinnyi bahita bakurura abaturage kandi tuvuga ko Lyon Sport nta gitutu igiye kujyaho ntabwo igiye kugurira abafana erega hari igihe ugura umukinnyi ngo tuzanye izina ngo tuzanye ngo ifunga ifaso ngo kuko ari umukongomani abafana bagahavurira na Kevin yabagiragamo inama avuga ati ibyo kurokereta ngo umuntu ngo nuko azwi cyane oya n'umutoza w'amagaje amarisi yarabivuze ntabwo wubakira kuri radiyo radiyo reka umunyamakuru akora akazi ke ntashyushya yishakira abamukurikira ibyo wowe akora iki wowe wimwishinga cyangwa se wa wundi ujya kuvuga ngo Jean Fidèle ngo niyegure cyangwa se Yvenari niyegure ninabivuga tuvuge ko mbivuze ntago ntacyo ntago ngiye makuru arakora kazi ntago mbantegetse ikipe yawe ngo imweguze kuko nose ubundi ngiye mbamweguje n'ingi ubahora mushyizeho wowe ni wowe ureba ngo ese uyu muntu tuyobora aratubereye ubuse twishinze iby'ibitangazamakuru byo hanze bivuga ku Rwanda
ugiye ubyishinga hari cyo wakora ariko byo byo bifite intego yabyo ntago tugomba kubyishinga ubuyobozi bw'u Rwanda nibwo bureba buti ibitubereye ni ibihe namwe rero ubuyobozi bw'ikipe mwikwishinga ibyavugiye kuri kuri radio yacu rekaduhere ku yacu cyangwa se no kuzindi mwebwe ni mwubaka ibibabereye bijyanye n'ikipe yanyu mwifuza yego muho umwanya Baptiste na Siburizina akavuga ati uyu mwana hano runako yazadufasha ibi muhe n'umwanya abo mwohereje gushaka abakinnyi bicenane nabo ba Baptiste Baptiste z'abakinnyi mushaka kureba abakinnyi nabandi benshi mukore itsinda ry'abantu bashinzwe kugurira Rayon Sport rifatika icare babanze bagenzura umukinnyi parkour yanyuza ha yaciye ha ibitego nibinga ha afite imyaka ingahe tumukeneye imibi nibi afite karitsi nizi tukeneye uyu mwanya ese abahaguma hari bazanareba nyine nabo bazagumana abo kongera nibandi nibindi byinshi mu Baptiste ashobora kurangira umukinnyi nkuko nguko nyine twebwe tukavuga tuti hojojojeje tu Baptiste se uwo mukinnyi kurangiye nuwa nta kigende wowe niba wahaya akazi mu technicien ngewe rewo ndasi urajya kunenga oya urajya kumva ibyo ndi gukritika ngo bari byo hagaciro kandi warahaye akazi uwo mutoza kuki utakampaye ngo bari ngewe ukuro kritika hari umutoza wigeze kumbwira ati ngo yabwiye president w'ikipe ye arambwira ati rero president ndashaka kurokrita aba bakinnyi president w'iyo kipe ngo arambwira ngo ugende ubaze mu nyamakuru runaka navuze izina reka mwihorere arambaze se umutoza wa mutoza we uwo munyamakuru niwe waguhaya akazi niwe mutekinisiye wabwiye uwo president wawe akagusimbuza uwo munyamakuru akajya kuyitoza mutangaza bwo rero hari ibyo kwibaza nibyo harasa abakinnyi bazahaguma nibande hari kwibaza uyu mutoza Julien Mete bazagumana nawe byo nabyo nibyo bazakora mu cyumweru gitaha tuzabimenya barimo aregisi ntabwo barafata icyemezo amahirwe nabonye azahaguma ah ni make cyane amahirwe azahaguma uyu mutoza azahaguma ni wowe wagiye oya ntacyo mubaza ntange arabivuze ndoretse ndamubaza ugira ngo ibyareyo ibyamwirange nabyo oya ariko nibyo mutangaza ajya kubwira amahirwe menshi ndabikubwiye mbikubwiriya uyu mutoza Julien Mete azaguma muri rezo tegereza ariko abantu bose baracyamutekerezaho baracyamutekereza nta bantu bose amahirwe menshi uyu mutoza azahaguma Rayon Sport ubwo tuyigije hirya yes ubwo Rayon Sport nibyo ubwo ibindi byinshi tuzabibabwira mu cyumweru gitaha muraperi bimeze gute mutangazaje nabonye hari abakinnyi wanyohereje barimo uwitwa defenseur Shikamso Okuchukwu jezi ni ryumvise n'abavuga izina ry'umupira ariko Denis uwo nta muntu uri kugukoresha ukatuzanira amazina shahu aya ntacyo bitwaye kandi barakubwiye ngo mfite ishyari urari mfite se ko nawe se ninzajya abakinnyi ndabaza sibyo ikipe irambagiza buri muntu wese mugeraho nuko nawe iyo ugiye gukora isoko ushaka amasoko asindi washize ku isoko bati abantu bose mushaka gukora ipiganwa muzana ama company yanyu sibyo ni mukaperi nayo ivuga ati muzana abakinnyi bacu mutubwire tumubatuzanire tubarebe rero abantu urivugira umukinnyi ko atamuzi ngo yango ariko nguvi ngo yango wowe se uza abakinnyi oya reka icyo tureba twebwe n'ubundi ntabwo nibyo nkubwira natwe ntituje kubasingiza nabo bakinnyi ntituje kubasingiza mutangaza uyu rero Chikamso Okuchukwu biravugwa ko yajya muri aperi aperi iri muri arambagiza no munyanijeriya imyaka 22 y'amavuko akaba ari umudefenseur ari akantu tujye ngo aperi ngo ngwirimirarambagira bose yakubaje ati yaramuganije cyangwa uri kumutanga ngo murambagire oya tujye tumuye oya bose ngende ndigushaka gukarifiya ibintu aperi yaramurambagije cyangwa uri kumutanga ngo murambagire ubwo inatsi za aperi aho zagiye mu bihugu sibyo none rero ndiye mwidokima bajye kwa oya manzu nsubize icyo kibazo oya ngeze ni aperi yaramurambagije cyangwa uri kumutanga ngo murambagire ngeze ndi ndayirambagiriza ndi umukozi wayo ngaho rero tubwire tubwire rero ihari yaramurambagije yarambagiza yamugezeho ngo iribira rambagiza uri gutanga umugeni mutangaza iri mubo yarebye ntabwo ari umwangwe yaramushimye ngo ijana ku ijana ariko yaramurebye yaravuga iri kuganira nawe wizahitamo Simbas ni aperi nk'ikipe cyangwa nabo baje kandi nkubwira ko ari abo bari aperi yabategeye ubwo se abazana ibicuruzwa ejo twavuza ngo Zambia mu cyumweru cyashize sibyo ubu hagezweho Nigeria tutangiye kuvuga baho ubutanza kubwira ahandi bagiye muri Mali
Ni kuvuga ngo aba bagenti bazanye bazanye ibicuruzwa ibicuruzwa byabo bati apeli dufite ibi bicuruzwa igicuruzwa kiniki kiniki urakigura cyangwa dufite niki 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 urakigura cyangwa apeli yavuze imyanya yifuza icuruzwa kuri uyu mwanya dufite uyu ubwo mu magambo meza mutangazaje ari kuduha abo aba agenti bari kuzanira batanga ya ntago ngiye mvuga ngo apeli yashimye uyu nuyo ya urambeshera nje ndakwereka aba aperi yabonye mu maso yabo aba agent bagiye bayigeza nkuko nabwiye ngo Gervinho twaravuganye mbuga n'abayobozi baperi barambwiye ati ashwishwishwi ni wewe wamuzanye bagomba kukubiza ni wewe wari umuzanye ni njyewe cyanaba naburi kuzanye oya naba nange ndamukema bagomba no gufata ibiboko abonemera ndabakubwira abonemera sinabakubwira muturebere rero parikuru y'uwo shikwa arya ni shikwanza ni shiki bamwita Chikamso Okechuku akaba ari umusore wavutse muri 2002 akaba kina nk'umu center back mugo no mu defenseur muri Arsenal ababinjeme naba Yunus na ba Krim. Ndabona bavuga ko current club yubo akinire Nyimba. Yeah. Nyimba ne akaba kina rero championnat ya Nigeria muri uyu mwaka bigaragara ko yakinye Bishop na imuhaye kabisa nayo kayiterekeho ndanari gisore ndanari ki defenseur kigisore kabisa. Abantu mu Nigeria babari ibigabo sha. Hanyuma rero akaba yaranakinye iyi African Football League ari kumwe na Inyimba akina CAF Champions League urumva ko numukinnyi ukitse kabisa yamara rero ariko none nibuze nibuze aperirwa ko bo aba bagenti nibuze bari kuyizanira abantu ushaka ukabona ushaka kuba wabona bari kujurira ariko manzu murebe korega bamwe muri abo nibo bagiye bazana ariko nawe ubirebe abari hasi apana ubirebe utazana ibyo Deni yakwandikiye ko yakinye muri Champions League agarijewe na mwayizina na mwayizi oya nibyo byo kuti wenda inyimba ya African football ari je wamwishaki eh tangazaje amayizi na uwo rero yaba arimo yaba arimo nge buryo bibye no mukinyo uyu nguyu erega umuntu niyo wamuzana bigapfa reka tuvuge kumuzanya bigapfa ariko nibuza abantu baravuga ati uyu muntu nubwo bipfuye cyangwa bishoboke ko ari akamenyero gacye atari champion atari yafatisha ariko mfite ikizibiti cyaho namukuraga aho namukuye ko yari yarafatishije uwo mukinyi nta muntu utashyira huvi niyo bikwamye nta ukurenganya kandi mu byumvikana aba bakinnyi niba umuntu yarakinye Champions League agakina African Football League harandi makipe bamushaka none bitandukanye nuko Apeli yaguze umwaka ushize yaguraga umukinnyi udafite indi kipe babuze iyo bajya bashaye bubo babuze iyo bajya abo batade urwanga n'ikipe za Uganda zabataye zabajugunyego bisobanuye ko rero aperi uyu munsi iri gushaka abakinnyi byanze bikunze na Simba uyu yamutekereza oya yamutekereza na Yanga yamutekereza oya ntayigiye ntacyamutekereza ubwo rero bivuze ko byaba ari sawa ariko onshizeho vi aho Nigeria ko ariko so ubundi zanyu uyu egashyiraho cyakindi twabonaga ku munsi wejo cya rutahizamu ikongeramo abandi nka batatu kugira ngo aperi yo wayicika oya wenda twivuga nuwo wenda hari nuwo tuzabonejo na urushuro ariko ibanda twagiye tuvuga biyo epfo muri za Zambia kuko ibintu bipfira ubundi mwirambagiza niba ufite abakinyi batandatu uri kurambagiza bose tukaba tubona bafite CV bafite aho baturuka ni iyo uzanye mu umwe cyangwa se babiri muri bo cyangwa batatu muri bo turavuga tuti wow nibuze noneho uyu mwaka hari akantu k'ikinyuranyuka kabayeho so far abo tumaze kubona mu barambagizwa cyangwa muri abo ba agent bagenda babatanga nuko nibuze bo bafite aho babarizwaga aho bakinaga kandi bafatika rimwe na rimwe bakinafite niyo myaka ikiri hasi nubwo wenda abanyafurika n'ubundi twese tubeshye imyaka de natuvuga ko afite 30 kandi wenda ari 38 cyangwa 40 n'urugero natanga aha ko rero nuwo uyu musore Chikamso Okechuku ari yongera ku bandi twagiye tubabwira ubwo nindi shuro ari kirarambagiza mutavuga ngo yasinyishije runaka ndavuga ariko nanjye ndashaka kujya kubarambagiriza uwitwa Chisamu Chikatara ko ntago mperuka kumenya aho akina Chisamu Chikatara taifa yagusubije nawe winjiye mu bagenti Leonidas taifa yagusubije
akaza hagatari naje ubwo nimbaza nibagiye umuntu ugusubize mukumvisha se mwibore naza kubikumvira nibyo ngibyo rero ubwo twavugaga kuri APR nta kindi kivugwamo se mutangazaje ubwo APR ategura press conference muri no minsi uyu munsi bari bivuga ko bishobora kuba uyu munsi cyangwa mu cyumweru gitaka kuko weekend itanu bazaba bitegura gutera igikombe cya champion n'amagaju urumva ariko barategura kumurika application shasha uzajibona amakuru ya APR uzajuguraho ibikorwa bya APR ubwiyo tuzayimenyeshwa nziza n'amakipe muri Tanzania arazigira zayangana za se APR irinda kurushinga mboneraho kuzuhuza umunyama application witwa Isaac ngo munyama application munyama application agubwe neza no mwanyi kabisa epo munyi watangiye kuyamamaza ya APR mutangaza ahangaha ntabwo dushyushya ntabwo tuvuga iki ariko ibyavuzwe ngo mashami yajya muri APR ibyo gira icyo bivugaho mashami rero mashami ngashaka kujya muri APR nk'umwungiriza umuyobozi wa police umuyobozi wa police uraza kubyumva ngo mashami yabyemeye twagomba kugira turabiganiraho oya n'ubundi tujya guhita tujya kuri police banzu yitubwe kugira nka APR TV rero rimwe umuyobozi wa police yaciye amarenga muri stade oya oya mashami yamaze kumvikana APR football club kungiriza APR ikeneye umutoza w'umunyarwanda niba bwishimye. Amateka waba untengushye. Nanjye waba untengushye. Ni umwana w'ikipe. Fata umwarimu wa kaminuza umubwire ngo ugiye kwigisha muri primaire. Mashami mwana wa mama. Mwana wa mama dore za Rayon Sports ziri kwigenzagenza nta batoza zigira. Ntuzajya batoza kwambura. Nakwemera nkajya guha. Abana bagomba kubona umugati. Najya mu rugo rwanjye nyobora. Aho kujya mu rugo rwo mu rugo nyobora. Mutangazaje bimbwire bimeze bite mashami. Papa Natania utwumva. APR oya bivuga uko biri nange ndaza kumuganiriza nyuma yaho nuja kumuhamagara cyangwa umuhamagara none nakazi ka oya buyibere mu byishimo yibere mu byishimo araruhutse ariko arimo aratwumva ndabizi urumva ntajyanga kumva isibo kuko no munywanyi oya ni isibo niyo ye nawe niyo ye urumva bwana mashami rero iyi police agiye gutwara igikombe umugabo yarahangayitse nta muyobozi ukimusigayeho abayobozi b'ikigo ibyo turabyemera urabizi ko n'umuyobozi wa police IGP yabigarutse ubundi se hari umutoza abayobozi ba police bajya baba hafi komeza huko agiye kuza muri APR rero aramuganirije se mashami kubera ko icyo bintu yabayemo urumva yabaye mu nkundura y'umuyobozi wa police wese mu bayobozi ba police FC ari katare umuyobozi wa police mutanyumva nabi kuko na IGP yavuze ati hano ni karibu ibyo twagutumye 75% bigezeho yego turaza byo kubigaruka banza tubwira ibyo uza APR na mashami mashami rero abayobozi ba APR football club baravuga bati aba bazungu tuzana araza gashaka gutuyoboreza igitugu natwumve urabizi n'undi azajya tugati mwigisha mushaka kumubwira ibyo akora kandi nabyo kandi ibyo bintu ubundi ntabwo ni marque ya professionalism mu myaka twabaye ubundi twagiraga umunyarwanda wacu muri equipe ni adiri wabizanye byo kuzaka kwirukana umunyarwanda bacu byahereye kuri Didier Bizimana sokora n'undi asura bizi ubwo barashaka umunyarwanda bazajya babwira kumva oya ugomba kuganiza umutoza bahorana kandi tubwiye ko icyo bangara uko babwira umutoza ntabyumve ubwo barashaka umunyarwanda bategeka sawa oya mashami yabanye neza ubwo barashaka ko umuzungu azajya baraho ngaho oya ariko ntabwo se wizera iby'umuzungu gusa umuzungu ni ikiti umuzungu n'uru bavuga bati tugiye muri ya matekinike ya oya nabyo amatekinike mashami yabanye na witwa Petrovic urumva mashami yabanye urumva no witwa Andreas Pierre arayisigara natwara icyamahoro iki ni cyakabiri cye nubwo mwabicerensaga si cyakabiri cyatwaye ronda ne ni cyakabiri wewe duhurize mashami na APR hanyuma kuko Jimmy Mulisa ni menshi Jimmy Mulisa ntubyemera niyungirije ziratiko akajya akora ibyo ashaka mashami Mulisa aramuhemboje ariko Mulisa urabizi uburyo agambane wahita yirukanwa sibyo mashami rero rero mashami ibyo bintu mashami ntiyabyemera akuse akazi n'akazi n'ikigo oya akayigeza kimwe cyakane cyacu reka mbe nitonze akazi n'akazi reka mbe nitonze ntabwo kubagurika nka hura akana akanakazi naramuka koko akemeye nge simbya zindi mu mutima we urumva ariko yaraganirijwe se yaraganirijwe agomba gusubira mu ikipe yamujyanye i Nottingham yamureze police se ari kimufitiye ikizere yo
ariko twaba yafande yabivuze komeza ubisira cyamuraka none ibigano arahitamo arahitamo sinje umuhitiramo ibigano bigeze nko kuri kangahe na apera ariko apera yabigeze ku 80% ariko police atwaye igikombe arakirukanwe wese oya ba apera si muri kontara yabaga apera burya apera nabo nyisabye police police kuvuga no biba bigoye oya muri police mashami mashami oya ni udesida ni mpamvu police yavuze ngo police mashami afite kontara muri police police buri hariya ntago bajya neza aya mashami afite kontara muri police police ntabwo igihe hakanira apera oya mashami muzahitamo akadesida police mashami afite kontara ivuga ngo nuramo gutwaye igikombe kino bihatanirwa gusohoka sibyo mashami yahaye ibikombe bibiri police se ntibajya nayo se ni oya nakubwiye ngo mashami asanga afite kontara yanditse muri police araba ivuga ko igikombe kimwe mu bisohokera ya uzaguma hano eh ari kurabizi ko bavuga ngo yango nagende ngo nane igikombe zatwara nagitwaye nawe yarabihiwe yarabihiwe wenda sibyo cyangwa niba tarabihiwe arakomeza sibyo ariko niba yarabihiwe akagenda urumva bamujindenge iki ariko uko byagenda kose ariko uzamutumira niba uvuze ko bigeze kuri ku kigero cyane yarigeze kuri 80% n'igikombe yarayize niba bigera kuri 80% ashobwa kwisubiraho ariko nanone twibukiranye ashobwa kwisubira oya nuko mwahise mu njyana muri police kuko nituza kuhasanga nituza kugera muri police tugasanga yo Venari ntabwo wamuvuga utavuga nubundi na nituza kujya muri police tugasanga yo Venari hari igihe nanone bishobora guhindura ibitekerezo bya mashami avuga ati mbonye umuntu noneho tuzakorana tuzahorana mu gitondo na nimugoroba nkuko na Juvenal yavuga ati mashami ndabona tuzahorana nkuko na chairman yavuze ijambo ryizereka umuyobozi wa police IGP ijambo yavuze rirekeregaza ko mashami agishigikiye ubwo rero ariko chairman yongeramo nakana aravuga ati mashami nabishaka nyine nabo urabize iyo makuru sho kuzanga yavuze wewe komeza kuri apere uhatsindagiye niho ushaka neza cyane mashami umutima we ni uzasesura akare mu bantu yabanye na police numubano yabanye muri apera kibamo urumva n'uburyo apera yamwenterese nibyo muhaye ku police ishobora gusanga itaza gutanga ibyo apera itanga ariko nanone hakabikindi ubona amafaranga iri umuntu wese niyo mafaranga tubona nanone na pressure irabitandukanye na pressure ya police oya ariko mutangaza burya buri profession igira reality yayo uretse gato umutoza wabaye umukuru wa equipe nationale oya turabigarukaho umutoza wabaye wagejeje equipe nationale muri quart de finale ya Shane umutoza uyu munsi ufite equipe na IGP ashobora kureba akavuga tutwaye igikombe hari ibyo tutaguhaye wenda umwaka utaha dushobora kuguha ibisumbyeho ukigurira abakinnyi ukaba ufite n'ubuyobozi bwiza bukuba hafi yabo ba Juvenal sinekereza ko ari uwo kujya ku rwego rwo kungiriza ibyo ni ibyanyu maranga mutima ibyo wese ari bijyatunga urugo rwe ibyo vuga Faustinho ndabyumva ariko ni bya Deni ndabyumva iyo aho ngaho biba bigeze kuri jijoma y'umuntu ashobora kuvuga ati kuko urumva aba batoze cyane cyane bo mu Rwanda ntabwo bari bigirira icyizere bareba ikizatunga urugo wenda kuruta ibindi byose ashobora kuvuga ati nubundi iyi polisi wa mugani bahora ba ndekereje ko bashobora kunyirukana uhabihorera nkigira muri aperi aperi ko abantu bayo baborohereje bakorana aperi baragufasha abayobozi ko babaraho hafi ko rimwe na rimwe n'umusaruro ugeraho utarushye cyane nkuko uwa polisi ugeraho nje kuguma muri polisi nje nirya nimare hanyuma ningera ku mukino wa nyuma babone kuza tutaratangiranye urugamba aperi mutangirana urugamba mukarusozanya kuva ku mukino wa mbere wa champion nabakuri hafi bakufasha kugeza kuwanya no, mashampiyona none se cyane hana zatsinda nta gitutu ariho ariko se agiye kumutoza mukuru we mashami garantie muri polisi oya wewe wabishyigikira ko ajya kugira abakinyi ba polisi nta muyobozi wigeze utabara mashami gaze avuga ngo eh nako Faustin wowe wa mugani wa Deni uri kubireba nka maranga mutima yawe ni maranga mutima kugendera kuri leta ya mutoza mukuru kugendera kuri leta wewe birebe nk'akazi wowe uri kubireba nka Faustin nka Faustin kandi rimwe na rimwe iyo umuntu ataragira muri situation runaka nibyo abindi nigeze kukubwira ni muzi amahembe ibibazo yahuye nabyo muri police ko wabimenya ntago bibi oya yaratsinzwe rose nyatsinzwe nyine rose arayibyishimiye wiza nubundi bushuti muri championnat Prime yitwaye nabi. Reka mbigaruke. No, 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 no
yanze kuvugisha itangazamakuru ngo ryaramurashe n'ubu yarabyanze ku mugoroba twari kumwe twari duhagararanye umuvandimwe Frema aramubwira ati ndeka ngo ugire inama ganiriza itangazamakuru ngo bamwe bamvuze nabi bakuvuze nabi kubera ko watsindwaga abanyamakuru twavuze buretse gato twavuze uruturumwereka dufiki duco mushaka y'iki ndamwereka urukundo rw'ikizi ndi shuti nawe mu bundi buzima ariko mu kibuga natitwara neza ndamusesengura yitwaye nabi ntabwo wakorera amanota abiri nta kibazo atanu atwaye igikombe muri match umunani ngo abantu bakuvuge neza akubwizazo yahuye n'ibyo muri police yitwaye nabi mu kibuga akubwizazo yitwara neza mu gikombe cy'amahoro ikibazo cyanyu mwageze muri police mutangaza oya turi kuri mashami oya kandi twari kubanza cyo kuko ntabwo oya buretse turanayo turagira muri police urumva mutangaza buretse turabigarukaho turi kuri mashami Vincent na Pel mashami Vincent umusaruro we ni mubi cyane muri police FC muri championnat hagari mu muri championnat chipe yisanze ngewe muri ku urumva chipe yisanze oya hari cyo bita personality ndeka manze mbite ha waganire kuri mashami kuri Denis ronda se kamaza vuga na Faustinho hari cyo bita personality kubijyanye na personality Faustinho nk'umuntu wabaye umutoza mukuru w'ikipe y'igwa mavubi akayigeza muri kimwe cy'akane agatoza iyo chipe ya police yewe akaba yaratoje na APR gihe n'umutoza mukuru nanje ku ruhande rumwe rwawe Foste nemera ko ntasubira inyuma ngo nje kumutoza wungirije Batista sinzi aho bigeze kumuha akazi yungiriza ngo yungiriza umuzungu aragate po wacacacacaca ndajya kungiriza nje narabaye umutoza Erike se ntago yabibayemo nanje nemera ko Erike se wari kuri rwego ubu ari mu gutoza urumva nemera ko nakwihagararaho nkategereza akazi ko mu ikipe ndi umutoza mukuru ariko nanone ku rundi ruhande bijyanye n'inyugu z'umuryango bijyanye n'inyungu z'umuryango nshobora n'iyo mpamvu nakubwiye nti aho ngaho wakora icyo bita personality nshobora kureka gutegereza akazi k'umutoza w'ikipe runaka cyane cyane ko abatoza b'abanyarwanda bakujya hanze byagoranye nkemera nkajya kungiriza muri APR kugira ngo nkomeze ntunge umuryango wanjye ubu se ejo naba adafite akazi yabuze ikipe uzamutongera umuryango amafaranga akoreye se amafaranga yari amafaranga afite akazi yabona no niba ari byo na Rwanda ejo bundi nizikama akazi gutoza muri Afrika cyane yanagiye cyangwa ariyo yanagiye muri seriza vite equipe agatoza muri Bayern Munich kwera mashami najya kungiriza turamwita ko umutoza wagize ubwoba wananiwe akazi n'akazi agiye gushaka imibereho umugati w'abana mashami ubona muri police nubona muri APR bwo umugati mwiza oya ibyo reka ndeke no kubijija ntabwo yagiyeyo nzabivuga yagiyeyo ariko Faustinho uretse gushaka kukabya nk'amashyaka ukabyikise azapiko uretse ubizi ubakubwiye bakubwiye oya winzana je sendu umutoza njye wakazi sendu umutoza ariko nta akazi ka gatandukanye nakabana akazi k'umutoza se niko kari hakawe ubu bakubwiye bati iradiyo ivugira ihuye honyine iraguhemba miliyoni 3 ivugira mu gihugu hose iraguhemba imwe rahira kutazi nuko wabwira ngo uzajye ukora ikiganiro kimwe mu cyumweru urahira kutazi nuko cyangwa se nzajyayo rahira kutazi umva jewe ndi mandi umunyamakuru ndari umva ndacyari mu mutoza mukuru ikipe irimo irategura Leonida niba uhamagaye kuri radio buretse gato nabyo tubigire clear ikipe tsina maje jana buretse gato mutangaza nabo uravuga niba uhamagaye kuri radio urambwira uti nzakora ikiganiro amasaha abiri ndacyafite amasaha yanjye nzogeza wenda match niba ari match nzazogeza nkuko nabikoraga handi ariko ni radi mutoza wungirije umutoza wungirije nta jambo afite ku mutoza mukuru n'ugutera makona mashami wemeye kujya gupanga makona muri APR gendu yapange ko n'ubusango yayiterera none se ubundi mu kazi k'abatoza ni harimo gupanga makona ayapanze ariko ngendeye ku musaruro n'ubundi yagize muri championnat nagende yungiriza muri APR cyakoza ngiye n'ubundi na police igeze sinabwo nayo nubwo amafaranga yahombye primere z'umuhangana impande zose yaba ari muri APR safite primere zinga ngiye impande zose nazirebye nka personality umutoza mukuru w'abatoje ikipe y'igihugu agatoza ikipe ariko ngende ku musaruro yagize muri champion n'ubundi akwiye kungiriza muri APR oya iko se mujyana we ngiye yawe yatwaye igikombe ibyo byo musa afanda aracyamubwira ati umusaruro ni mubi nusigirize uracyari karibu afanda aramubwira cyari karibu ngiye ndemeza ko umusaruro ni mubi nange simba mubi cyane cyari muri karibu urumva umusaruro mubi ariko se umusaruro wanamutinye gutira ariko umutoza mukuru wese wagize umusaruro mubi si ngombwa ko ajya kungiriza niyo mpamvu navuze kuri ya personality
ashobora kumara n'imyaka ibiri adafite umurimo agategereza undi murimo. Ariko bijyanye na situation tubamo hano mu Rwanda n'abatoza uko baba hano mu Rwanda cyane cyane b'abanyarwanda. Aperse yaguhamagara uko yanga wowe. Ya yakwemera akajya kungiza rwose muri Aperi. Wese yaguhamagara uko yanga. Kiri umutoza mu Rwanda wese wa yanga ushaka mu Rwanda. None se n'abantu banza Aperi bakabaho abari bose za Aperi ushaka bajye. Umwe muhire kwe. Umwe nyine. Oya. Ariko ikintu cya personality muri agisobanukiye cyangwa muri icyo bisaba personality. Njewe nk'amashami cyangwa se ngiye nka Faustinho ndemera mparibi mboni bi ndemera kureka ndemera kutagira umurimo ngaride iyo personality ntegereze mari imyaka 5 nta murimo mfite cyangwa ndemera nungirize muri Aperi nibuze iminsi igende yicuma nzongera yasimbuye yasimbuye ariko rero nida kuri reality y'umupira w'amaguru nta mutoza tuzi uva muri equipe nationale ari umutoza mukuru tuzi ufite club atoza ngo age kungiriza aho ngaho nange nabye ibyo byo gushaka maramuko ibyo nta nategeko utagirira ariko niko tubaho mu Rwanda twe tugira ubudasa ubundi icyo kintu cy'ukimenye twe tugira ubudasa ushobora kuba wari umutoza mukuru kajya kungiriza mu equipe yindi runaka oya nahandi bibiyo oya mutoza mwebyihore kuzimye mu mwabiretse ubwo rero nuko ngo uko mashami turaza kubigarukaho tubigarukaho ariko byo nuko reka tunyira muri Kiyovu Sport mbere yuko twerekiza muri police kuko muri police hariyo byinshi sibyo se ya duce muri Kiyovu nacyo Kiyovu ari miki rero Kiyovu Sport cyambere cyo irahagurutse sha yahagurutse uyu munsi irigabye rubavu yerekeje rubavu igiye kubona amafaranga kuri muri hotel yerekeje rubavu neza wa ikipe ikora imyitozo kwitara oya ubwo bujanja bwa Denis ushobora kubona kujya abanyamujyi baba ari abanyamujyi ntibaboroshye cyagiye ntibate nitwaye tuzi ko bari buterwe forfe batakoze imyitozo oya n'uburyo ishoje sezo yayo kiyo biranyemeje ahubwo witwa Karimu no kumwe kandi muri uko kwe kubana cyaki modoka cyabo bagishizemo amavuta ariko ntabwo aricyo kiri bubajyanirwa ariko nicyo kibasirikiriza hano mu mujyi kibajyana mu myitozo kuri urumva oya ngo hari ibyuma bitaranoga cyari cyarajenjaguritse Juvenal yarakimazemo n'amaps n'ibiki byose yaracyoye icyo bahereye uburyo ngo n'amadeni yari menshi n'amadeni ariko ejo bundi barayakiriye ari nzi ngo kimeze neza yatozaga n'ibiki nako yatwaraga n'ihene n'iki n'amakara n'ibiki n'abagenzi bose ivangavanga ariko Kiyovu rero yagiye Kiyovu Sport abakinnyi bimeze bite abakinnyi baraho bariturije keretse babandi na Sefu Rwahi Masengo na Sherifu Bayo abo nibo badahari ariko ibyo byo si nkuru kuko icy'ingenzi Kiyovu Sport isa niyakigezeho nuko irararayo igakina ndetse rwose ndetse bakaba bafite icyizere cyo kurangiza sezo igikomeye cyo muri Kiyovu rero gihangayikishije n'abayovu bibaza baravuga bati turi mu kiganiro cyitwa ejo nzamerane ejo nzamerane rero azazaye buri muyovu wese ari muri kino muri icyo kiganiro cyitwa ejo nzamerane ari kugikora kuva ku basaza ba Karangwa ba Theodori ugakomeza kuri ba Kayumba ukagera kuri ba Mukanoheri yewe umuntu anavuze na ba Honorable Makuza Bernard akagenda akamanuka muri ba Gasamagera bo batsa n'abatakireba cyane akamanuka akagera muri ba Bibi ngo ba Hemedi nabona banyuzeho akagenda akagera muri ba Badru bavuze ingoma bose bari gukora na ba Karimu nyine bayiyobora bose bari mu kiganiro cyitwa ejo nzamerane Sezita ariko kuva nta bice bibiri ariko noneho ntekereza ko bafite igihe cyo kwicara abana bo batekereza ubuyobozi nanye ngo Kayumba